batubwiye ngo twangiye gukorerwa ngo nitujyanze ngo bazagira ngo bazadushakira imodoka ninde wabwiye ngo mujye hanze nta basekereti baba ku marembo batubwiye ngo tujye hanze ngo rero tumaze bizeye twirarira hano igihe kingana iki ubwo amaze ibyumweru bibiri rega inarenga uryama hano Isa 12 n'iminota 25 za mu gitondo kuri uyu wa gatandatu ndi mu cyapa gitegerwamo bisi zijya Kimironko na Remera giteganye n'ibitaro bya Kigali CHIK ndi kumwe na Mukakinani Atanazia umukecuru bigaragara ko ari mu kigero cy'imyaka 65 y'amavuko ari kumwe n'umukobwa we barabyutse aho bavuga ko n'ubusanzwe ngo bamaze igihe kingana n'ibyumweru bibiri barara muri kino cyapa bakumbagaye ni ibintu bavuga ukumva biteye agahinda ngo kuko baje kwivuza aherekeje uyu mwana we kuri randevu yarafite yo kuza kuri bino bitaro bya CHIK bakaza gusohorwa muri bino bitaro ngo bitewe n'ubwinshi bw'abarwayi bavuga ko nyuma haje kuza umuganga wavuraga uyu mwana agasanga ubuzima babayeho kuri uyu muhanda akabaha 5,000 ngo batege bagende nibagera nzira amafaranga ashize ahandi bakoroboze n'amaguru bagera mu kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo bagasanga ingendo zamaze guhagarikwa niko kwigarukira muri kino cyapa bahitamo guhebera urwaje narenzanye umwana kwa muganga uvuye he karere ka Nyamagabe umurenge ni Musange umurenge ni Musange umurenge wa Musange akagari ni Masizi. Bya kugendekeye bite? Nyine. Narinuye mvuze umwana inaha. Noneho rero nuza ino ngwara iratera. Ite rero umwana narinuye muvuza kubera uyu ngwara yateye. Baraniga rero yari umunyeshuri. Noneho rero urwaye urabugarukana ubwo noneho bamaze kuvuga ngo amayira badufungira mu nzu ngo namuzongera kugenda aho rero indwara yorohereye ubwo noneho amayira barafungwa ndavuga ntinga noneho ngiye kumujyana na muganga ubwo noneho tuje rero tubane na muganga bahita bamwakira hanyuma amatike ntoya yatinze kubura Noneho nanjye nahise marembera kwamaze iminsi ndwara ngama hano. Byakugendekeye bite se kwa muganga kugira ngo uhave umwana ubwo yarakize yari arwaye iki? Umwana kuva kera nyine nari ntuye muvuza yavukanye uburwayi kwa kundi ubyara akana kagahita kamererwa nabi. Hano bamwitaho n'abazungu bamujyanagamo kumuvuza mu Bahinde bakamuga no muri komune akabonye mara akana gato abandi barapfuye barashyanaga konyine bite bwo nyine bahera bagakurikirana ubuganga hano iwacu Nyamagabe ngo yabana nibanyihera bwa mbere kakiri gato n'imbirasi yanzanye ni kabwayi hose na za butare iwacu mu bitaro hano no bakavara kana gato ya nyine bakitaho kuva cyabakega bakigakurikiranye none no byaje kugendekera bite kugira ngo ubwo ufate umwanzuro wo kuza hano kuri hano ku muhanda imbere y'ibitaro ukaryama byari kugenze bite batubwiye ngo twangiye gukorerwa ngo nitujye hanze ngo bazagira ngo bazadushakira imodoka ninde wabwiye ngo mujye hanze nta basekereti baba ku marembo batubwiye ngo tujye hanze ngo rero tumaze bizeye twirarira hano igihe kingana iki ubwo amaze ibyumweru bibiri rega inarenga uryama hano urya iki hari abagira neza basohokaga bakatuzanira icyo kurya hariya ariko rimwe na rimwe batwinjiraga tukaryamaho imbere y'intuza y'amarembo nyine turi kumwe n'abandi nyine rimwe na rimwe batwinjizaga bakongera bakadusohora nyine ngo tujye hanze ngo bazatubonera imodokari nicyo kibazo nari mfite none kibabaje nuko nahise ndemba kandi mfite ibyangombwa sinivuje umusaza niwo wandihiraga mutubere n'umwana ku ishuri baramuhira ikibazo mfite
bari kuvuga ngo nitugwe mu nzira uwagira namaguru gaguruka ngaba mu byo kajinya magara ukagerayo nta numuryango ufite hano Kigali ah nuwo mutako na mwana ari umuntu wa muhamagaye ngo urimo kubyara uwo mu miryango ngo aze w'umwisilamu twabanye agwaza kana mu hano icyo giye nabari muri koma ari kumwe n'uno mwana ari gato none ya muhamagaye icyo giye aduhaye nomero ngo aze bibereye kumwe ngo noneho jyewe ngo nibone imodoka nibanyura ntashye umwana azamukoshakira udukoresho twishuri kuko ngo barenda kuzasubira ku ishuri ninde ukubwira ko mushobora kubona imodoka ikukuranika kugeza Nyamagabe abayobozi niko bavuze abaganga bababwiye ko bazabahambiranse ryari bari babwiye ryari babivuze ejo turahirirwa bwije nitwaza nyito w'amahoro Clementine w'amahoro Clementine tubwire ikibazo mwagize wowe na mukecuru ikibazo twagize twe twaradusanzwe twivuriza hano mu bitaro bya Sashika kuva kera ubwo nyine kubera bari baraduhaye randevu yo mu kwa gatanu ihuzanya na korona baba bahagaritse ibintu byose barafunze aho barekuriye turavuga ati reka tujye kubonana na muganga uburwayi bwari bumaze kuba bwakara kubera ntabwo naherukaga kubona na muganga warwara iki busanzwe njye ni mu nda ubwo noneho rero aho tuziye muganga abona randevu ko yarangiye kandi iba atari twe twabiteye ubwo aratwakiriye aradukoreye tumaze gukorerwa tubura itike yo gutaha aho muganga ayiduhereye igihe tujya gufata imodoka twumva ngo ingendo zahagaritse zijya mu ntara tugaruka ku bitaro kubera n'ahantu twari kubona turi bujye ubwo aho tugarukiye baturaza hanze ngo nyine ngo mwamazwe gukorerwa bamushaka uburyo mwataha ubwo noneho muganga araza aratwandika aravuga ngo noneho mugaruke mu hano mu bitaro batwinjiye saa sita z'ijoro tumaze iminsi ibiri hano hanze ubwo noneho arangije aratubwira ngo mwebwe tuzabashakira buri muntu mbiranse ibacyure iwanyu ejo twirirwa hanze turategereza turaheba n'uyu munsi kugeza ubu turategereje imodoka twayibuze muryama hehe murya muti ni ukuryama hanze ibiryo yuri mu bitaro hari umuntu uza gutanga icyo kurya ariko nk'ubu turi hanze nta muntu ukugeraho ubwo mumaze igihe kingana iki mutarya mutanywa n'amazi ntabwo batuma umuntu ajya kuyanywa cyangwa ngo abe yajya gukaraba ni hanze turi gusa ngo nitugumaho ngaho imodoka izadusanga buri munsi bakandika ilisiti igahora ngaho ngo nituve aho ngaho ngo imodoka zizaza kutujyana tugategereza tugaheba icyifuzo cyanyu ni ikihe twebwe twagira ngo mudufashe tubone ukuntu nyine twataha harya ngo ubu muryama hano hasi aha ni hasi de n'abandi bari hari hakurya turarana hanze nabo mwabageraho bari hari tumaze iminsi turara hano hanze ku ruhande rwanyu icyifuzo cyanyu ku itangazamakuru murumva cyaba ikihe turumva mwadufasha tukabona imodoka tugasubira iwacu mu ntara ngo mukecuru yanahahuriye n'uburwayi iyi mukecuru nawe yaje aje kumvuza arangije nawe nyine ahita afatwa n'uburwayi none bari kudusohora ku nabi kandi umukecuru ameze nabi nawe twagira ngo bamufashe barebe ukuntu bamuvura harya ngo umurenge mutuvukamo ni umurenge wa Musange akarere ni Nyamagabe mu bitaro ubusanzwe bwo musohorwa nane mu bitaro nawe sekerete badusohora aha ngaha hari ubuyobozi bwigeze bubasanga hano ngo bumenye ko murara hano hanze hari ubuyobozi bubizi nta muyobozi wigeze ugera hano nibo babifata bakadusohora nta muyobozi kuva twagera hano hanze wari wahadusanga urakoze namwe murakoze
Bamwe mu baturage basanze tuganira n'uyu mukecuru n'umukobwa we bakozwe ku mutima n'imibereho y'uyu mukecuru n'uyu mukobwa. Umwe unavuga ko acururiza hafi yaho bano bakecuru baryama, na washimangira ko bamaze koko ibyumweru bibiri. Nibyo rwose bano njya mbabona hano kwa konkurera muri amakioske hari hirya. Bano mbamaze icyumweru mbabona hano barara hano kwa kagasinga. Birirwa hano bakanarara? Eh, kwa ko iyo bagezemo hari abasekirite barabasohora. Ubwo ikijyanye n'imibereho myiza bihagaze bite? Akareka na mibereho myiza nkibona mbabonamo. Akanabye. Iki ni ikibazo gikomeye cyane, rero ukuntu yatitiye n'iyi mbeho, abayobozi bagomba kubikoraho rwose. Ahubwo nk'umunyamakuru ushobora kubafasha, kuko iki ni ikibazo gikomeye cyane. Urareba ko barara hanze, reba umukecuru ugomba kuba kubwira abayobozi kubakora ubuvugizi, ukabakora ubuvugizi bakareba ukuntu babafasha. Urareba no mu ntara barahafunze, ntabwo babona basi n'ukuntu basubirayo bakajya kurwarira mu rugo, kwa kose ko mu bitaro babirukanye barara hanze. Urumva babigenza gute? We bavuganire abayobozi barebe ukuntu babigenza, basi babasubize mu rugo bajye kwiyitaho mu rugo. Ingaruka ni nyinshi cyane. Urareba bacunze na nabi bana hapfi, urebe ukuntu yamo aratengurwa. Ni ikibazo gikomeye cyane pe. Abantu urabona ko bameze nabi cyane, kumara igihe barara ahangaha birirwa ahangaha nimbe isigayeho ubu ngubu. Ni ikibazo gikaze cyane gikomeye, ndetse ubuyobozi bwo kugira icyo bukora, kuko ubuyobozi bubereho kurebera abaturage rubanda rugufi nk'aba ngaha. Urabona ko nabo bahapfira cyane rwose. Abayobozi bagomba kubitaho rwose, kuko urabona ntibashoboye kujya mu ntara, ntibashoboye kuryama nk'abandi. Ese ibibazo bikaze kabisa, ubirebye nuko biteye agahinda gakabije. Umuntu ufite ubuzima nawe utekereza ko afite ubuzima, ntabwo yagakwiye gukora ibingibi. Ntabwo bikwiye rwose, birababaje cyane. Ubirebye urasanga bibabaje pe. Reba, arimo ararira umuntu w'umukecuru kandi afitiwe yakagiye. Tukimara kubishyira ku mbuga nkoranyambaga, umuyobozi w'aka karere ka Nyamagabe Bwana Uwamahoro Bonaventure mu mvugo yuje uburakari bwinshi yagize ati: hari uwaba yageze muri bwo akimbwira sinjye icyo nkoraho. Ikibazo nibwo kigiye hanze, kuko ngo bitaro byakomeje kujya bibizeza ko ngo bibaha ambulance ntibacyure. Noneho uze kubabaza neza niba hari umuyobozi wigeze bahamagara ngo abafashe, ntabafashe. Umuntu uri mu cyiciro cya mbere mujye mukora inkuru banaziye mu mucyo rwose. Uze kubabaza uti hari umuyobozi w'umurenge cyangwa w'akarere mwahamagaye ngo abafashe, ntabafashe, sibyo? Nyakubahwa meya, umuturage uri mu cyiciro cya mbere arakuraho telefone. Ikibazo nta mukozi nibona ku cyiciro cya kabiri. Ashobora no gukoresha umuntu nkawe, nawe ndabikubajije. Uze kutubwira niba ugiye kutubwira n'icyo tubikoraho. Ikibazo ntabwo nkibona mu ishusho y'akarere, ikibazo ndakibona mu ishusho y'ubuyobozi bw'ibitaro. Noneho ubaze n'ubuyobozi bw'ibitaro niba bwarageze butusaba ngo dufashe abaturage bacu, usanzwe tubafasha bava CHUB cyangwa CHUK tukabacyura no mu gihe cya confinement twoherezaga imodoka ikazenguruka ibazana. Uzi kubaza niba hari umuntu ugeze dusaba ko abaturage tubacyura bikatunanira. None kuri ubu hakurikiyeho ikimeza, turaza kubacyura, turaza kohereza imodoka irabazana. Ibyo birakorwa nko mu gihe kingana gute? Turabikora uyu munsi rwose, ariko mujye mukoresha ukuri no kujya mupfa gutangaza ibintu nk'aho nta bantu babishinzwe bahari cyangwa se ngo icyo tutakoze cy'ukuri ni nk'ikihe, nyakubahwa meya? Usibye kuba uyu mukecuru Mukakinana Athanasie ariwe wabashije kuvugana n'itangazamakuru, hari n'umubare munini w'abandi barwayi baturuka mu turere dutandukanye nabo bavuga ko baryama mu hano hanze y'ibi bitaro, bakarindwa n'uburinzi bw'ibitaro bya CHUK ngo bakababuza kwinjira muri ibi bitaro, ari nacyo abaturage bashingiraho bavuga ko ibi biteye isoni n'agahinda, ngo kuba hari abaturage bashobora kuza kwivuza bagasohorwa muri bino bitaro bagakumbagara ku gasi, ari nacyo banibaza ko umuntu ashobora kuza kwivuza uburwayi runaka akazataha yararwariye umusonga, ndetse hakaba hari n'abahatakariza ubuzima. Bakibaza nimba hari umuntu ushobora kuzatabarwa yapfiriye kuri aka gasi baryamaho n'imbeho irari bica, ndetse n'abana bigakuyobera.
rwazagira ubuyobozi bugira icyo buvuga kuri iki kibazo n'ikigiye gukorwa kugira ngo bano bararwa ntambi kugasi kuri uyu muhanda wa Seashika inyuma y'ibi bitaro. Tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.